Mulțumesc! Mulțumesc! E, acasă ca bani cash? Sheri, curge un om, uitam-i. Ani, sunt. Mă gira, cam bani curie, va cea de șa, va cam bani anza la vaurus. Am acabat să intri, va cam bani ca eu, cum se cade un om. Și am un om. Adică, dacă e zero, sunt de-a mea acolo. A fost bun. Așa, am un om, am zis acasă. Zic un ghiră. Tu s-o ce am rugătoria. Mă zic de tuta, dar nu vizi. Dar nu vizi. Nu mă dau la ariko gutarira cyane nshaka gutakara. Ndese nta kibazo. Nta kibazo mu mwanya uri buze ndagasoza ndababwira. Okay. Kandi gukora akazi nta kibazo. Nta kibazo. Murakoze. Ariko Sheri. Kandi. Ndabanza njye mbintu by'imyenda mu rugo muri hangana mu ntekerezo. Ah, mujya mu bya makeup so ntunyinza. Ya, okay. Ariko bikunda. Nta kibazo. Nta kibazo. Sawa. Matei umugabo nkunda ndakumva yego twabaye intwari ndukine twabaye intwari kubona turi abari abana bakarangiza ubu dushatse twazira kando twari twabyemeje kandi kimuri yemeje burya kigeraho ntego burya ni nziza gukorera ku ntego ni ibintu byiza none rero wa musore wacu yambaye ko afite fiance urabikubwiye wafite umusheri ariko nyuma ibutare muri kaminuza none rero arashaka kuzaza kumutwereka none agera kumva barire unyumve urabona inzu yacu uko imeze ndayireba araza arabumaguritse ndagashwagara naki nta turido nagiraga ngo turi uburyo tuyigira neza uriya mushiri we naza kumutwereka azasange natwe turi ahantu hapfa kubonabona kuva tunatira rero umugore wanjye sazwe ziko tujya inama kandi inama tugiye kuzura kumva umusore wacu afite umusheri kuri konti ziko hariho amafaranga arahari ibihumbi 500 ariko niba ari 20 ingahe ntabwo nza kukwemerera noneho ko dukoresha inzu none badutunguza ubukwe kumva afite umusheri ariko ntizadukora mu baturanyi ahubwo dore inama mbona reka ariya mafaranga yasigaye kuri konti ubwo abana twabariye amashuri bakarangiza babonye n'akazi bameze neza uwo musheri batutunguje ubukwe twayakoresha mu bukwe aho kugira ngo dukorwe n'isoni urumva atari inama isumba izindi nabyo ni byiza ariko se wa mugani dore ko abize se bajya nta nubwo ubukwe bugikorerwa mu ngo z'ababyeyi basigaye bigira mu mahoteli enda rero nkunze kutujya inama kandi tukahurira ku kintu kimwe niyo nzu ariko urabona ko ibabaje twongera gusitara ku rufaranga ubwo nicyo twazakurikizaho reka tuba dukemura icyo kibazo karibu tuzahuririza hamwe tubagereye kwa Matayo mwiriwe urakomeye ntabwo nzabakira urakomeye amashyo amashyo urakomeye nzabakira yego nuko nuko ejo nakuzwe yewe karibu dore gatebe mushyike nzanicara ndabona mukomeye nyine tumeze neza nuko nuko cyane naje ino nyine ndavuga ati kanyura mbasuhuze ni byiza ukoze neza nagenda ntageze Kigali sinazi ite urabizi biri mu nshingano zanjye ibyo ngomba gukora nzajya ngerageza gaye urabizi bitewe n'ubuzima bwawe
Yego. Yomba mvumba nahisemo gusohokana hano nka kugira ngo tuganire. Uyumve ko tari wenyine, umve ko turi kumwe. Mbega umve ko nzakubera byose. Sibyo? Ndabyizeye. Utazi papa wawe cyangwa si mama wawe. Ntabwo bivuze ko ugomba guhora wigunze. Oya. Ufite nk'umukunzi. Ugomba kumva ko nzakubera byose, sibyo? Oya nta kibazo Sheri. Ndagukunda. Burangiye nibuka turi ku ishuri. Utuzina twacu. Ukuntu twaduhuje. Ukankundira ko nitwaga Gayira nawe witwaga Ganza. Bikagenda bikavamo urukundo. Njye numva nyine ari ibintu bisekeje. Sha wari nagasazi. Ntabwo nikundiraga gusabana ariko n'ubu nikomeza urabizi. Aya mu kigiye byarahindutse bigaragara ko watangiye gutekereza ku buzima bwawe cyane. Ntabwo nabura kubutekerezaho buriya iyo wumva ngo ufite ababyeyi bariho utabazi kiba ari ikibazo. Gaye. Ndabizi birababaza. Ariko kuba ufite inshuti nkanjye byose byarakemutse. Nzagufasha kubashaka ni tutanababona nzakubera byose nta kibazo sibyo cyane rwose nibyo cyane rwose urakoze sabakira nawe ntarakomeje kubijayata ariko ikigani muri iki ntabwo n'umusaza ndabonye nawe no mwana ahagarinye dore arimo arantesheje sana aribi Matamakuru, imeze nzagakira. Hakuze uko kitanye hagera, nkubonye mita nibuka Juliene. Nta makuru ye. Byanjye. Bikubwiye wakumirwa nzagakira. Sibu umwana we wa mwana ntako. Nimba yarabyaye umwana bamaze kugira nko umwaka. Nzabagira. Ibyanjye ni umugani ariko ucecenge turangira tanyumva sinagukira. Juliene namuteye inda. Sibyo cyane. Umwana ni mukuru. Ariko mbabazwa nuko ntazi umwana wanjye handa. Birambabaza nibikubwira ariko nyabone uzi ko ibyanjye byose ubizi igihe uzaba umwana dusa usanjye akara ariko ngo abahandi bakomeye cyane Sheri kunda ketchup nyinshi ndabizi aha nawe ndabona wakuzaniye ifiriti nzi neza ko uyikunda niyo nkunda cyane cyane twamaze igihe kinini tutazirya none imana yatugiriye neza ariko atije kizirya aya ni byinshi tuzarya bintu tubifite se ku buzima bwacyo turyoherwe merci hano hantu ni heza cyane wabibonye nawe cyane cyane ndahakunda abakayaga gatuje yego mbega ni ahantu heza ni heza ariko nawe cyane nanjye nzabikwishyura nibutse ko urunyanya utarukunda cyane reka reka biraryoshye ni byiza cyane iyi firiti Mese neza. Itewe neza cyane. Yego. Ubu birashoboka ko nazabona ababyeyi banjye. Nanjye nkagira mama nkagira papa. Ubu se Sheri yazamfasha iki kugira ngo n'ababyeyi banjye koko? Sheri. Sheri. Yes, wagiye hehe? Ndahari. Sha sinzi ahantu wari uri kabisa. Sheri buramba ndi gutekereza. Ni akantu gatari ndi gutekereza. Utambwira ko ari iby'ubuzima uri kwibaza. Sinakubwiye ko mpari ahubwo ngira mwereke akantu hariya sibyo akantu hehe hariya sibyo nta kibazo cyabakirana rero ibyanjye byose usanzwe ubizi gukubita irindi banga ariko ni ukugira kuri mire rikagera hano mu nda simatare ikintu byose byawe simbizi uri mire ejo turatarabimenye yanyirenza na mbere yo kumenyana na Juliene mfite undi mwana nabyaye hanze ngo yabaye mukuru cyane yaranyize yarangije za kaminuza ashatse kuvuga ko hari n'umugore hakaba Juliene n'undi ni mukuru yarize ahantu haba ngo ni mubakire waratwitse pe waratwitse mu gusara hari mu gihe
nifite kubiri so umwana wabaye wese ndahazi angano ndabyumva makuru angeraho ni mukura ngo afite bashwa ko yanasabwa no wa mujembere yuko ushakana na numuntu ukomeye gashiriye natunatira ntatu ubitibanga ukabyarawe sabese ko ngo bitsa byinshi so wazamushatse basuka mugira kuri papa ndumva nanye mfite ikibazo gikomeye wamunyereka arekega n'ubundi njabona n'umugore wawe yitonda wazamwicaje mutuje mwese ukamuganiriza ukamubwiza ukuri kose nase abo bana bakeneye se abo bana baragukeneye wenda ushobora kuba utagira n'icyo ubafasha ariko basi bakajya bagenda bavuga ati dore papa noye rebo nkuri ababyaranye na Julienne umve n'uwundi ushyizeho wese umugore wawe yitonda bashaka ukuntu uzabimuganiriza njye mbona yitonda ntabwo yabura kubyumva kanamubwiza ukuri uzabakira dore tirabira bintu byumvishe ya tiyanica nyamara mata ndakumva umugore wawe ntago ari mubi ahubwo ikibazo we ni uko umuhisha ukuri